Ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu, amina. Gira amahoro ya Kristu muvandimwe. Turacyakomeza rero kuganira ku ijambo ry'Imana. Izuka rya Kristu ntabwo dushobora no kurirangiza kuko ni ubuzima. Haleluya. Ntitwarangiza ubuzima turimo kuko yarazutse kandi yaratuzuye. Ni ukuri ni ijambo ry'Imana. Uyu munsi rero tugiye kuganira nyine turi mu izuka, twumve uwo Kristu duhamya, uwo Kristu twamamaza, uwo Kristu turirimbira Haleluya, waduhaye ijambo rikomeye ryitwa Haleluya. Ni Kristu umeze ate? Ni Kristu bwoko ki? Tujya tuvuga ngo muntu bwoko ki? Ni Kristu nde? Haleluya. Igitabo cy'ibyahishuwe kiramuvuga mu mutwe wa 5 umurongo wa mbere niho dusoma. Ngewe narakubwiye nzajya nkwereka umurongo duheraho, ariko nawe uzajya ujye n'uwo turangirizaho bitewe nuko igitekerezo twashakaga turi kugenda tukibona. Igitabo gifungishijwe za kashe na ntama w'Imana. Nuko mu kiganza cy'iburyo cyo wicaye ku ntebe y'ubwami mpabona igitabo cyanditsweho imbere n'inyuma, gifungishije za kashe ndwi. Ubwo mbona umumarayika w'igihangange wamamazaga mu ijwi riranguruye ati, ninde ukwiriye guhambura za kashe akabumbura igitabo? Ariko ari mu ijuru, ari ku isi, ari n'ikuzimu, ntihagira n'umwe uboneka washobora kubumbura igitabo cyangwa kukirebamo. Nuko ndarira cyane, kubera ko nta n'umwe ubonetse waba akwiriye kubumbura igitabo cyangwa kukirebamo. Ariko umwe muri ba bakambwe arambwira ati, wirira, dore intare yo mu muryango wa Yuda, inkomoko ya Dawudi, yaratsinze, kandi niwe uzahambura igitabo, ahambure n'ikashe zacyo uko ari ndwi. Nuko mbona ntama ameze nk'uwishwe, ahagaze hagati y'intebe y'ubwami, akikijwe na bya binyabuzima 4 n'abakambwe. Yari afite amahembe 7 n'amaso 7, arizo za roho z'Imana zoherejwe ku isi hose. Aherako araza kugira ngo yakire igitabo cyari mu kiganza cy'iburyo cyo wicaye ku ntebe y'ubwami. Ngo amare kwakira igitabo, bya binyabuzima 4 n'abakambwe 24 bapfukama imbere ya ntama. Buri wese yari afite inanga n'ibyotezo bya zahabu byuzuyemo imibavu, ariyo masengesho y'abatagatifu. Baririmba rero indirimbo nshya bavuga bati, ukwiriye guhabwa igitabo no guhambura ikashe zigifunze, kuko wishwe, maze kubw'amaraso yawe ugacungurira Imana abantu bo mu miryango yose, mu ndimi zose, mu bihugu byose no mu mahanga yose, maze ukabagira ingoma n'abaherezabitambo b'Imana yacu, maze bakazima ingoma ku isi. Nuko ngo ndebe, numva ijwi ry'abamarayika batabarika bakikije intebe y'ubwami na bya binyabuzima n'abakambwe, bari ibihumbi n'ibihumbi, amagana n'amagana, bakavuga mu ijwi riranguruye bati, umwana w'intama watambwe akwiriye guharirwa ububasha, ubutunzi n'ubuhanga, imbaraga n'icyubahiro, ikuzo n'ibisingizo. Maze icyitwa ikiremwa cyose, ari mu ijuru, ari ku isi, ari ikuzimu, ari no mu nyanja, mbese ibyaremwe byose bihari, mbyumva bivuga biti, ibisingizo n'icyubahiro, ikuzo n'ububasha ni ibyo wicaye ku ntebe y'ubwami na ntama, uko ibihe bizahora bisimburana iteka. Naho bya binyabuzima 4 bigasubiza biti, amen. Babakambwe nabo barapfukama barasenga. Jambo ry'Imana, dushimiye Imana. Muvandimwe ugana mu ijuru rero, turi kureba ntama na kashe za cyagiye zari zifunze cya gitabo. Ntama twaramuvuze ejo, turakomeza kumuvuga mu izuka, turi mu izuka kandi tuvuga ubuzima.
haleluya. ntama rero, ntama ni Kristu, ntama ni Yezu. Ubu rero niwe turi kuganiraho uyu munsi, kandi tukagenda tuganira tugerageza no kwinjira mu nyigisho y'ubutatu butagatifu. Ubutatu butagatifu rero ejo twabikomojeho, tugerageza kureba ukuntu ubutatu butagatifu bwuzuzanya ariko bose ari umwe. Birashoboka rero ko waba utabisobanukiwe neza, ariko ibi byanditswe biragenda bisa naho biduha ishusho y'ukuri cyangwa se yumvikana kurushaho ukuntu buzuzanya. Hari data wari wicaye ku ntebe y'ubwami afite n'igitabo, hakaba na ntama wishwe, hakaba rero n'umwuka wa ntama wishwe ari ryo jwi ry'ubuhanuzi nk'uko ejo twabiganiriyeho. Muvandimwe ugana mu ijuru rero, ndagira ngo nkubwire ngo iby'ubutatu butagatifu ntabwo ari amayobera nk'uko bajya bavuga ngo ni amayobera amatagatifu, ngo padiri ngo yaravuze ngo ni amayobera amatagatifu. Njya numva abantu bapinga Gatolika bavuga ngo ngubwo natwe nyine ngo nuko bivuga nka padiri ngo ni amayobera amatagatifu. Amayobera ariko abaho, ariko iyo ari amayobera ntabwo ari ukuvuga ngo ni ibintu bidashobora gusobanuka, ntabwo ari cyo bivuze. Ahubwo iyo bavuga amayobera, padiri avuga amayobera aba avuga ibintu birenze ubwenge bwacu. Iyo bavuga ngo ikintu kirayoberanye, ni ukuvuga ngo ubwenge bwanjye singisobanukiwe. Ngewe ushobora koma ikintu kikambera amayobera, ariko wowe nakiguha ntikikubera amayobera kubera ko ubwenge bwawe wenda bukerebutse kurusha ubwanjye. Amayobera rero tuvuga ngo ni amayobera amatagatifu, ni ukuvuga ngo n'ibyo ubwenge bwacu budabasha gusobanukirwa, n'icyo twebwe ubwacu tutabasha kwiyumvisha, icyo kiba kibaye ikiyoberanye kuri twebwe. Yezu rero yarambwiye ngo naho byaba ari amayobera ku mwana w'umuntu, ku Mana nta mayobera haba. Haleluya. Amayobera aba ku muntu, ku Mana nta mayobera. Kubera iki? Imana isobanukiwe byose. Ntabwo wavuga ngo Imana byayiyobeye. Imana yacu ntabwo ijya ibura uko igenza. Haleluya. Abantu tujya tubura uko tubigenza. Umuntu akakubwira ngo nashaka kufasha ngo ariko nabuze uko mbigenza. Iryo jambo rijya ribaho ku bantu. Imana ntabwo ijya irivuga rero, ntabwo iryo ari ijambo ry'Imana. nta na rimwe tuzasoma muri Bibiliya ngo nuko ngo Imana ishatse kubikora ngo ibura uko bigenza irabireka. Ntabwo byakunda. Imana ntabwo yigeze ibura uko bigenza, ishobora kutabikora kubera ugushaka kwayo, ariko ntabwo ari uko biba byayinaniye. Muvandimwe ugana mu ijuru, ayo mayobera rero uko tugenda twumva amayobera, ntabwo ari ukuvuga yuko ari ibintu tudashobora gusobanukirwa, nta nubwo ari n'ibintu Imana idashaka ko tumenya, ahubwo hari ibintu biba birenze ubwenge bwacu. Buhoro buhoro uko tugenda dufungura umutwe wacu tugerageza kumva, hari icyo tugenda twumva, hari icyo tugenda twumva, hari icyo tugenda twumva. Ni ukuvuga ngo tuzagenda tubimira gake gake. Burya no kurya, ntabwo ushobora gufata umufuka w'umuceri ngo uwutekere rimwe ngo uwurye, keretse ufite ikindi kibazo cy'imirire. Ariko hamwe n'igihe umara umufuka w'umuceri. Tuvuge twebwe Nyagasani yaduhaye ubwo bumenyi, kandi aravuga ati muzabusobanukirwa, buhoro buhoro muzagenda mubyumva. Uyu munsi rero muvandimwe ugana mu ijuru, ntabwo urimo kubyumva, ariko buhoro buhoro uzabyumva. Nk'uko rero udashobora kubyumvira rimwe, bisaba ko bigenda gake gake ugenda ubyumva. Icyo nicyo bita buhoro buhoro. Nyagasani Yezu rero ntabwo yashatse kuduhisha, ahubwo yagize ngo byose tubihishurirwe, ariko kandi hamwe no kuzuka kwe tumenye ko natwe tuzaba bazima iteka n'iteka. Nicyo iri jambo ry'Imana rivuga ngo nuko mbona mu kiganza cy'iburyo cyo wicaye ku ntebe y'ubwami. Ubwo ninde? Ni Data. Mabona igitabo cyanditseho imbere n'inyuma, gifungishijwe za kashendwi. Igitabo rero duhora tubivuga, mu ijuru hari ibitabo, ariko hari igitabo kimwe kibumbye ibindi byose. Icyo gitabo ni igitabo cy'ubugingo. Ni nacyo Nyagasani Yezu yafunguye igitabo cy'ubugingo, kuko kiriya gitabo cyari cyarananiwe kwandikwamo no gufungurwa kubera ko igiti cy'ubugingo cyari kirinzwe n'abakerubimu. Urabyibuka ubwo Adamu na Eva bamaraga gucumura, Imana yashyizeho abakerubimu bo kujya kurinda cya giti cy'ubugingo. Ubwo ni ukuvuga ngo igitabo cyari gifunze, ntawe washoboraga kugifungura, ntawe rwose. Ariko Yezu aravuga ati reka njye kugifungura. Ibyo twarabiganiriyeho tuganira
tuganira kuri pasika ubushize twaganiriye kuri gitabo cy'ubugingo, twaganiriye ku giti cy'ubugingo aricyo Kristu. Haleluya, amina. Mana yari yavuze iti umwana wanjye ntabwo agomba gukorwaho, kubera yuko abantu namaze kubona ko nta kigenda. Adamu na Eva bari bamaze guhemuka. Imana iravuga iti niba mutagomba kwizerwa se ni gute nabaho umwana wanjye? Noneho umwana w'Imana ari we giti cy'ubugingo ararindwa, ariko burya Imana yari yarapanze ko umwana w'Imana azabana natwe tukajya tugenderana na Yezu. Uyu Yezu mubwira muvandimwe, yashoboraga kuba mugenzi wacu tukajya tugenderana, tukajya dusurana nawe, kuko twe kuba haleluya, twari kuba turi muri paradizo. Burya rero paradizo nicyo bivuga, isi n'ijuru bizavaho nuko twiturire hamwe n'Imana. Imana yo mu ijuru rero yaravuze iti nanjye ndaje, ndeka mube mubana n'umwana wanjye, iduha byose. Ifata Adamu na Eva ibashyira mu busitani, ibarindishije ibyo yari imaze kurema byose, ibaha n'umwana wayo w'ikinege. Iravuga iti nawe mube mubana nawe. Nuko ariko Imana iravuga iti uyu nguyu ni umwana wanjye, cya giti wari uhagarariwe na cya giti cy'ubugingo. Noneho rero Imana iravuga iti nemereye abantu kandi nzabahumura amaso, hari igihe kizagera mbahumura amaso bamenye cya giti cy'ubugingo, maze nibaryaho ntibazongere gupfa ukundi. Noneho rero cya giti cy'ubugingo Imana irakiduha, ariko yari umwana wayo. Imana burya yiyerekana uko ishaka, hari igihe ikwereka ikakwereka ari igiti kandi ariko wazamenya ukazamenya ko ariyo. Ibyo ngibyo ntabwo mu bushobozi no mu bubasha bwayo ntabwo turi buze kubitindaho, kuko Imana yari yemeranyijwe, inama yo mu ijuru yarateranye, baravuga ngo tureme muntu mu ishusho yacu. Haleluya. Buriya rero ibyo nabivuzeho mu minsi ishize, byaremwe n'ijambo ry'Imana, ariko bigeze ku muntu haba inama. Haleluya. Byageze ku muntu haba inama, kubera ko Imana yaravuze ngo noneho reka tureme umuntu mu ishusho yacu. Ni ukuvuga rero ngo Imana yashoboraga kuba yabivuze gusa bikaba nk'uko n'ibindi byabaye, ariko reka turebe ukuntu Imana yabigenje. Igitabo cy'Intangiriro, Imana iravuga iti noneho duhange muntu mu ishusho ryacu, amina, mu misusire yacu, maze ategeke. Iri ni ryo jambo nashakaga kukubwira. Imana yaravuze ngo nihabeho ubutaka bubaho. Imana iravuga iti amazi najagajagemo utunyamaswa tuzima bibaho. Imana iravuga iti ubutaka nibubyare inyamaswa nzima zikurikize amoko yazo bibaho. Ariko ubwo tujye mu gitabo cy'Intangiriro umutwe wa mbere umurongo wa 26, Imana iravuga iti noneho duhange muntu mu ishusho ryacu, mu misusire yacu. Ubwo urumva kiri umwe, ntabwo yavuze ngo noneho ngo reka mpange muntu mu ishusho yanjye, mu misusire yanjye. Ahubwo urumva ko habaye inama, barateranye bari benshi, bashobora kuba bari 2 cyangwa 3, ariko iyo bavuga yacu mu Kinyarwanda, iyo bavuga mu bwinshi ni ukuvuga ngo ni hejuru y'umuntu umwe. Bashobora kuba bari 2 cyangwa 3 cyangwa se abamarayika n'abatagatifu bose, ibyo ntabwo turi bubijyemo, ariko mu ishusho yacu, amina, ntabwo bakiri umwe. Rero Imana iravuga iti nihabeho ibinyarumuri mu kirere, nuko bibaho. Imana ihanga ibinyarumuri binini 2. Ubwo ndi gusoma mu Ntangiriro, ariko igeze ku muntu avuga ngo noneho duhange muntu mu ishusho ryacu, mu misusire yacu, amina. Haleluya. Bivuga iki rero? Imana ijya gushyiraho umuntu yabaje kubijyaho inama na Mwana na Roho Mutagatifu, nuko barema muntu mu ishusho yabo. Aho niho nashakaga kukubwira. Muntu rero abayeho, amaze kubaho yabanaga n'Imana Data, Mwana na Roho Mutagatifu. Ariko kugeza icyo gihe muri kwa kuzuzanya k'ubutatu butagatifu, muri izi nyigisho ndajya ngerageza no kukwereka ubutatu butagatifu muri izi nyigisho, kugira ngo bya bindi wajya gusobanukirwa utasobanukirwaga ubyumve. Noneho icyo gihe
data kubera ko ari we wari wavuze ati njyewe ndashaka ko habaho ko gutya, reka buriya data, reka nkubwize ukuri, data ni data. Nk'uko no mu rugo muri famiye data bari data, niwe ufite ijambo ryo hejuru. Haleluya. Ijambo rya Yezu rirakomeye ariko ntabwo riruta irya data. Icyo nikubwira, kuko Yezu yaravuze ati icyanzanye mu isi ni ugukora ugushaka kwa data. Amina. Naje gukora ugushaka ko wantumye. Haleluya. Bivuga ngo ntabwo Yezu yaje kubwe gusa, yaje gukora ugushaka kwa data, yaje gukora ugushaka ko wamutumye. Ni ukuvuga ngo wamutumye akamwohereza na afite ijambo rirerire kuruta iryo we yatumye, sibyo se? Kandi Yezu nawe ntabwo abihakana. Wowe ubwawe ushobora kuvuga ngo iyi ngubu se ngo noneho ngo byaba ari byo ngo Yezu se, oya, Yezu ni Imana kandi ashobora byose hamwe na se, ariko we na se iyo bari kumwe Yezu aca bugufi. Ndetse n'ikimenyemenye yaravuze ati umwiza ni data wenyine. Kuko mwebwe ku bana b'abantu iyo umuntu yabanye namwe mubona nta kigenda, ariko data wenyine ni mwiza. Baramubwira bati ariko Nyagasani twereke data twemere. Barababwira ati ariko wambonye aba yabonye data, nje na data turi umwe. Mu bumwe bwabo rero aho niho abantu benshi bibacanga. Ushobora kwibaza ngo none se niba ari umwe kuki hapfuye Yezu ntihapfe data? Ni bamwe mu bwuzuzanye bwabo, mu butagatifu bwabo, ariko kandi mu bwuzuzanye buri wese afite role ye n'undi ye. Ndi kugenda ngerageza kukwereka Imana data muri role yayo, n'Imana mwana muri role yayo, mbese muri make ndi kugenda nkwereka. Dukomeze rero tuganire. Imana rero ijya gushyiraho umuntu, ni ukuvuga ngo ntabwo yabikoze yonyine, nubwo n'ibi ngibi byaremwe na jambo, byaremwe nawe yari ahari. Ni ukuvuga ngo it was a commitment. Commitment ni ikintu abantu baba bemeranyijweho, yari inama bose bari babyemeye. Haleluya. Bari babyemeye, nuko barabyemera, ariko baravuga bati turabyemeye. Haleluya. Babyemeye rero baramubwira bati data ni wowe ufite ijambo rikomeye, bikore. Baramuharira, ariko ageze ku muntu aravuga ati nimuze namwe mureke duhange muntu mu ishusho ryacu. Murabyemera? Bati nta kibazo rwose, aho ntabwo icyo wavuze data tuba twacyemeye. Barabyemera, habaho umuntu mu ishusho ryabo. Noneho Yezu aza guturana, no kuvuga ngo ntago Imana yari kuza kujya igendera Adamu na Eva Yezu yicariye mu ijuru, sibyo? Yezu yari rwagati muri Adamu na Eva, ariko ntibari bakamumenye. Ahubwo Yezu yari atarabihishurira. Nk'uko ageze akaba hagati yacu, wenda nitumumenye cyangwa tukazamumenya bitinze, ariko yari ahari. Noneho muvandimwe nkunda rero, ndagira ngo nkubwire ngo Yezu aho kugira ngo ahishurwe, igihe cyo guhishurwa cyageze. Ntabwo barindiriye ko kigera, babandi cyakabaye kigera, ariko none Adamu na Eva ntibemera ko kigera. Bijya bibaho ko twifungira amasezerano, bijya bibaho ko twebwe ubwacu tuba inzitizi zo gusohora kw'amasezerano yacu, bijya bibaho ko twebwe ubwacu tuba inzitizi zo gusubizwa kwacu. Adamu na Eva bari bari hamwe na cya giti umuntu arya agahumuka, na cya giti cy'ubugingo n'ibindi biti ibyari biri mu busitani byose. Ni ukuvuga ngo Imana yararebaga ikavuga iti ijuru n'isi ntabwo ari ngombwa, njyewe ngiye kujya nituranira n'aba bantu, tujye dusurana, tugire gute, mbese icyiza kibe hagati yacu. Imana irabyemera. Umwuka wayo niwo yakoresheje irema bya bindi. Umwuka ari ryo jambo, uwo mwuka w'Imana niwo yahumetse ku mazi, nuko birakunda. Ariko uwo mwuka kandi niwe yahumetse muntu, birashoboka. Haleluya. Haleluya. Uwo mwuka ni Roho Mutagatifu, Roho w'Imana. Iryo jambo ni jambo nyine. Amina. Niryo yakoresheje arema. Urumva ko butatu butagatifu bwabaye mu mwiremwa. Noneho rero muntu ahabwa, nubwo ari ikiremwa kimeze gutyo, yari yahawe ububasha n'ubutware, kandi yari yahawe no kuba mbese yegeranye n'Imana koko.
muntu rero sekibaramushuka yiyambura bwa bwiza bw'Imana, yiyambura cya cyubahiro cy'Imana, yiyambura kwa gusa n'Imana, nuko avugana n'inyamaswa. Ariye kuri cya giti arahumuka. Data aravuga ati rero ubwo ahumutse ashobora guhita abona n'igiti cy'ubugingo, none yakirya ntazapfe bibaho, kuko Imana iyo yemeye iba yemeye, iyo yavuze iba yavuze, isezerano ryayo ntirikuka. Nuko rero Imana yohereza abakerubimu kuri cya giti cy'ubugingo kugira ngo kirindwe. Icyo giti cy'ubugingo rero kikaba ari Kristo. Haleluya! Inzira, ukuri n'ubugingo. Amina. Haleluya! Niwe Kristu rero twarabiganiriyeho. Ubwo rero nari ndiho nkubwira iki gitabo na kashe zacyo. Ubwo mbona umumarayika w'igihangange wamamazaga mu ijwi rirangurura ati ninde ukwiriye guhambura za kashe akabumbura iki gitabo? Ninde wari gushobora kubumbura icyo gitabo? Ninde wari gukura? Uno kuvuga ngo igitabo gifitwe n'Imana, ari nayo yashyize abakerubimu kujya kurinda cya giti cy'ubugingo. Ninde se wundi wabikora? Ninde wahatira Imana kwerekana umwana wayo niba itarabyemera? Ni ukuvuga ngo yo yaravuze iti mwana wanjye nawe tureme umuntu mu ishusho ryacu, barabyemera. Ninde wundi watanga ubundi burenganzira uretse Data ufite igitabo na mwana ugomba kugira icyo abivugaho? Ariko ntabwo icyo gihe ntabwo ari agahato. Haleluya! Ndagira ngo nkubwire ngo icyo gihe si agahato, mu kuzuzanya no kubahana Imana yari yavuze iti ngiye nararangije igitabo naracyanditse. Nuko rero ariko ari mu ijuru, ari ku isi, ari n'ikuzimu, ntihagira n'umwe uboneka washobora kubumbura igitabo cyangwa kukirebamo. Igitabo kirahari ariko kirafunze, igiti cy'ubugingo kirahari ariko kirarinzwe. Haleluya! Nuko ndarira cyane kubera ko nta n'umwe ubonetse ukwiriye kubumbura igitabo cyangwa kukirebamo. Ndarira cyane mbabazwa nuko nubwo ubugingo buhari nta n'umwe ushobora gutanga inzira yo kujya mu bugingo. Nawe ubugingo burahari ariko nta muntu n'umwe ushobora gufungura inzira igana mu bugingo. Uri kubyumva? Muvandimwe, tugende buhoro. Ariko umwe muri ba bakambwa arambwira ati wirira, dore intare yo mu muryango wa Yuda, inkomoko ya Dawidi yaratsinze. Haleluya! niwe uzahambura igitabo, ahambure n'ikashe zacyo uko ari ndwi. Haleluya! Amina. Uwo rero niwe ndi kwamamaza. Iyo atemera kuza, iyo atemera gushyiramo ubushake, reka Data yari yavuze, igitabo yari yakerekanye, ariko kandi cyagombaga gufungurwa. None wasoma igitabo gifunze? Niba mfite igitabo ndareba kuri kava yacyo. Iyo ndebye kuri kava nshobora kuvuga ngo iki gitabo gishobora kuba kiryoshye, wenda nareba n'ishusho iri inyuma, ariko ntagifunguye sinshobora kumenya ikirimo. Haleluya! Igiti cy'ubugingo twarakirebaga, ariko iyo ubugingo budafunguka ntitwari kukijyamo. Intare yo mu muryango wa Yuda, haleluya, ni Yezu. Niwe wavuze ati ngewe ni nge. Amina. Ni nge nzira, haleluya, ukuri, haleluya, n'ubugingo. Nawe ugera kuri Data atanyuze kuri nge, ariko muvandimwe byumve. Amina. Nubwo Data afite ubutware n'ubushobozi, ariko kugira ngo umugereho uzancaho. Haleluya! mu kuzuzanya nuko bimeze. Mbese hari ikintu tutagomba kujyaho impaka. Data yicaye ku ntebe y'ubutware n'iy'imbabazi, yicaye ku ntebe y'ubwami, afite igitabo. Amina. Hanyuma mwana agomba kwemera ko icyo gitabo gifungurwa, ariko natabyemera ntigifungurwa ku ngufu. Mu kuzuzanya no kubahana niko bimeze. Iyo ni role ya Yezu yo gufungura igitabo. Haleluya! Iyo ni role ye yo gufungura igitabo. Muvandimwe we, ntabwo wabimukoresha ku ngufu, ni ku bushake bwe. Niba Data avuga ati mwana wanjye nutabyemera ntibiri bukorwe, wowe wahaguruka ute ujye gukoresha Yezu ikintu ku ngufu, ngo uvuga ngo Nyagasani ngo nyiza niba utanyijije ndakuvaho? Yo, reka nkubwire, ubaha Yesu. Nuko rero muvandimwe ugana mu ijuru, ndagira ngo nkubwire ngo haleluya, iyo Yezu atabyemera, iyo adashyiraho kashe ye, iyo atavuga ati ndabyemeye, ntabwo byari gukunda. Ariko ayo makuru ntuyafite. Yezu Kristo avuga ati Data ngewe ndabona iki gikombe rwose wapi, shaka undi ukinywaho. Imana yashoboraga gufata uyu mumarayika w'igihangange, niko avuga ngo umumarayika w'igihangange ni ukuvuga ukomeye cyane.
umumarayika w'igihangange ntabwo ari we wafunguye kashe, ba bakambwe ntabwo ari bo bafunguye kashe, ahubwo intare yo mu muryango wa Yuda, inkomoko ya Dawudi yaratsinze. niwe uzahambura igitabo, aho ahambure na kashe zacyo uko ari ndwi. ni ukuvuga iki rero? kashe ndwi nazo zirasobanutse, kashe eshatu za mbere zihamburwa nazo zirasobanutse, ariko iyo ugiye muri izi kashe uraza gusanga harimo iki? urugamba rw'isi no gutabarwa kw'abana b'Imana. si icyo cyazanye Yezu se? yaje kurwana na shita, haleluya, na sekibi dayimoni aramuhashya, aramunesha, arangije aramuboha, arangije aragenda. nuko nizo za kashe ndwi. muvandimwe ugana mu ijuru, izi kashe ndwi ni kwemera kwa Yezu, kwemera kumanuka kwa Yezu, kwemera kwitanga kwa Yezu, ngizo kashe ndwi. nuko mbona ntama ameze nk'uwishwe. ntama ameze ate? nk'uwishwe. ni ukuvuga ngo mu kwemera kwe yemeye ibyo byose bizaba. mu kuvuga ati dawe ndabyemeye, yemeye ibyo byose, aravuga ati n'ibizakurikiraho byose ndabyemeye, ariko njye guhambura kiriya gitabo cy'ubugingo, njye gufungura kiriya giti cy'ubugingo kiribwe. haleluya. aragira avuga ati umubiri wanjye ni ikiribwa koko, amaraso yanjye ni ikinyobwa koko, kandi urya umubiri wanjye akanywa amaraso yanjye ntabwo azapfa, bibaho. amina. forever and ever, he will not die, forever and ever, amen. turayigarukaho. amina. ntabwo azapfa, bibaho. urupfu ntiruzamugiraho ububasha. amina. birashoboka cyane muvandimwe ko waba uvuga uti ngo runaka ngo yewe ngo yarapfuye ngo nanjye nzapfa, ariko ijambo ry'Imana, haleluya, riratubwira ngo ntabwo tuzapfa, kubera ko amina, nitwemera kuba be, tukemera kugendana nawe, ntacyo tuzaba. izuka ry'abapfuye mu ibaruwa Pawulo ntumwandikiye Abanyakorinti, umutwe wa 15, ibaruwa ya mbere, umutwe wa 15, umurongo wa 12, haravuga ngo ubwo hamamazwa ko Kristu yazutse mu bapfuye, bishoboka bite ko bamwe muri mwe bavuga ko abapfuye batazazuka? niba abapfuye batazazuka, Kristu nawe ubwe ntiyazutse. niba kandi Kristu atarazutse, ibyo twigisha nta shingiro, n'ukwemera kwanyu gufashe ku busa. haleluya. niyo twagarukira muvandimwe ugana mu ijuru we, ubuse ubu ndi kwamamaza ubusa? ubuse natwe tubikanira ubusa? oya, ikuzo ry'Imana rirahari, kandi naho abantu batabimenya, haleluya, naho abantu batambona, ngewe nzi ko iyo ndi gukora ndavuga ndi kugukorera Yezu we, nta mushahara ndi kugusaba, kuko ibyo wankoreye birahagije. erega niyo nakora nishyura ibyo wankoreye mwami wanjye, n'ubundi nazarinda mpfa ngikora. ariko uyu mwami mwiza nkunda cyane ashyiramo n'akantu bita agahimbaza musyi, haleluya, arakazana. nuko yakazana nkavuga ni nyagasani, ubu nintagukorera ndakorera ndi? wowe utanga umushahara ugashyiraho na ka prime, amen, haleluya, nukuri nako akagashyiraho agahimbaza musyi, umwami w'amahoro agashyiraho, nuko akagwa ka motivation, ukumva uranezerewe cyane. arakama rero nkubwiza ukuri, motivasiyo ya mbere yampaye niyo kumva ko mfite abavandimwe ariko duhuje urugendo kandi bishimiye inyigisho. umva, ngewe iyo mbwiye ngo izi nyigisho ziramfasha, ndavuga ni iyo ni motivasiyo kuri ngewe. nakubwira hari abavandimwe bashanyandikira ngo izi nyigisho zawe ziramfasha, nkamubwira ni Imana iguha umugisha kubwo gushima. gushima burya ni byiza. iyo nshimye nanjye ndanezerwa, ntago imbaraga zanjye nzikura mu gushima kwawe, ariko nawe yashimye ndavuga ni haleluya. burya rero iyo utetse ibiryo abantu bakarya bakakubwira bati biraryoshye, wumva wishimye, si byose? nanjye rero ka motivasiyo kanjye nyagasana aba yakamaye mu gushima kwawe, yamaye motivasiyo mu nshuti zinkunda, nanjye nkazikunda, turakundana pe. nongere mbisubiremo ijana na kenshi, nzakomeza mbisubiremo, ndagukunda muvandimwe, ntabwo ntarakubonesha amaso, ariko humura tuzahura. nuko rero ndagukunda, iyi motivasiyo nayo ikabaho. maze rero izindi motivasiyo nizijyanye na kamere yanjye, buriya nyagasana yajya kugutuma bakuzi, haleluya. ngewe waranzi rero,
aranze umwami wanjye, azi ibyo nkunda, azi ibyo nanga, kandi impamvu Yezu Kristu mukunda cyane nanjye nkamukorera mvuga nini nshaka n'utubikane pfe, haleluya, nuko nzi ko agenda, uzi ko na santima zawe azijera, akamenya ngo uyu mwana wanjye ateye gutya, Yezu Kristu akakugendera atyo n'ukuri, maze iyo mbonyera nyihanganiye atyo ndushaho kumukunda muvandi. aho reka makubwire turi mwizuka, ariko reka nkubwireho gakeya. Yezu Kristu ndamukunda cyane, njya mubwira ni warakoze cyane muvandimwe, si ukwirata, iyi ntabwo ari ngombwa kumenya, ariko reka nkubwire icyo Nyagasani yangiriye, yampaye umutima rwose, si ukwirata, si ukwivuga ibigwi, ariko ndakubwira uwo ndiwe, yampaye umutima utagira rwaserera. ni ukuri buriya njya mbwira abantu ningira detaye nkeya, n'abantu tubana barabizi. Umumararungu Louise ntabwo ntiwishyire muri byinshi, umutwe wanjye ntibijyamo, nabyo ngenda babwira ngewe nimundeke nkorere Yezu, ngewe nicyo ndi kumusaba gusa, ariko abantu banshyira mu by'isi mu bindi ntabwo njyamo, sinjyamo, sinkwirwamo, ntabwo ntashwi, ntabwo njyamo n'ibikunda. Umutima wanjye Nyagasani yarambwira ati nzawirindira, nzawiyoborera, nzawigumira. ni ukuri si uko ndi intungane, ariko hari icyo yamaye kandi gikomeye. ni ukuri umutima yamaye ndawumushimira buri gihe. iyo ngiye zimbere ndavuga ni Yezu, ndagushimira umutima wampaye, kuko ntabwo ngira byinshi, nta rwaserera nyinshi mfite muri ngewe, nizo mfite ni ukubera isi ikomeza kudukwega, ariko ubundi ngewe umutima yampaye ntabwo hari uwo kujya muri rwaserera, ntazo. ibyo rero iyo mugeze imbere ndabimushimira. kandi noneho muri wa mutima yampaye, ngewe njya mbwira abantu tugendana, nimurandeba ubunini n'uburebure n'ubugari mukagira ngo ndi, ariko ngewe wapi, iyo nsitaye ndarira, amarira nyamarira, kandi umuntu yambabaza ngendarira uko abana barira, kandi iyo ndize ntabwo ndeje oya ndire ngwiwe Yesu we, ngwino none, ngwino Yesu wanjye, ngwino, ndamuregera. kandi iyo ngiye kwa Yezu nikorera amaboko nkajya kumurega, kandi nigewe ndashobora kukubwira ikimbabaje ugasanga ari akantu gato, ariko wowe nakubwira ukavuga ngo akose ngo umuntu ngana gutyo koko, ngo ubwo icyo nicyo kikurijije. ngewe wumva nyamara umutima wanjye rwose wuzuye umubabaro, nagera imbere ya Yezu nkavuga ni Yezu ni ngwino nyihoreze, n'abantu ntabwo bari kunyumva mwami, ntabwo banyumva Yezu wanjye. akambwira ati mwana wanjye we, ninde ugukubise, ninde ukugiriye nabi, ntaneze ikintu ndasitara, uwo ninde umbabarije umwana. Aleluya. aho nkahagarara. igihe kimwe byigeze kumbaho, nshobora kuba ndi kubivuga ukagira ngo ni urwenya, ariko ntabwo ari urwenya, njye ndakubwira nkomeje. byigeze kumbaho nteruye umwana wanjye, nuko ndasitara, mu gusitara ngwa imbere y'uwo twashakanye. noneho umwana ararira, kuko nteruye umwana numva yikubise hasi, ariko nanjye nari mbabaye. umwana ararira, nanjye ndarira, ariko nkumva nindira nibyo biri buze kunyorohereza. noneho twashakanye aravuga ati se ubu ndamenya ntoza ndendeke, ari umwana ye na nyina bose bari kurira, ariko nkumva rwose ndababaye cyane. noneho abantu bandebaga bakavuga bati koko wakwihanganye nk'umuntu mukuru kuko urasitara ukarira. njye nkumva rero ibyo byo kumbwira ngo nihangane byo biri kumbabaza cyane, ariko nihangane kandi mbabaye. ntabwo umuvandimwe wanjye si ukukuratira iby'ubutesi bwanjye, ariko ikintu nkundira Yezu Kristu nako ngaka arakihanganira. haleluya. nshobora kubikubwira ukumva birakwenera ibyo, ariko si ngo umuntu muzima, ngo se ngo ibyo ngibyo. Yezu ntabwo ari uko avuga. iyo mugeze imbere ndi kure avuga ati mwana wanjye nenda kubabaje. Haleluya. mukundira iki se Yezu Kristu, wenda gukunda mwami wanjye, ariko wihanganira izo santima n'ubwo butesi bwacirika nabwo. erega burya no guteta ku isi ni ngombwa. njya mubwira na Nyagasani nundeke netetere, ni ku isi nta hantu umuntu yabona atetera. ujya guteta ugasanga ngo ufite imyaka iyi n'iyi, imyaka ufite rero ntikwemera guteta, ariko Yezu Kristu we ntabwo akubarira ku myaka. ngewe n'imyaka yambwiye mfite imbere ye, nyikubwiye wahita wumirwa cyane. kandi nawe niwibera akana gatoya kwa Yezu nukuri azakomeza kugutetesha. haleluya. ni mwiza rero Yezu Kristu ni mwiza. ndagenda nkavuga nakwe Nyagasani ni ukuri ngewe runaka yantutse, ariko nk'ubwo aba yagutukiye. hari igihe rero Yesu, hari igihe yajyaga ndeba nana ari ngewe nakoze amakosa, ariko Yesu ntabwo, Yesu uri mwiza, ntabwo Yesu ngo avuge ngo uceceka ngo wihanagure ngo dore niwe uri mu makosa. oya, ntabwo ariko Yesu akora.
iyo arabanza akaguhanagura akagucecekesha ati icecekere mwana wanjye erega humura turi kumwe ntacyo uzaba turi kumwe ati kandi wihorere ni rwose ati ihanagura amarira narukoze ko ninjye rwose yakomeje kuntuka ati mbese yakubabaje ni rwose nababaye rwose akazana agatambara akaguhanagura ubwo rero muri kwa kuguhanagura nuko kuguha ka motivation akakwereka rwose ko rwose utagomba no kubabara nuko namara gutuza umutima uterereye bimeze neza akaza kambwira ati ariko rero ati nubwo wari wababaye ati ariko niwe wakoze ikosa ninakoze sikosa rimeze gute ati nureba ati iyo utagora kuriya ati ntabwo byari kugenda kuriya nawe kuzi ko hari byo koko ati nubyumva ndabyumva ati none rero ugende witonze ujye gusaba mugenzi wawe imbabazi sibyo nukuri nuko nkabandagiye ariko yabinyumvishije haleluya ngewe njya mbwira abantu nerega wishaka kunyumvisha ibintu ku ngufu byihorere Yezu afite uko antwara kandi nkabyumva bityo rero iyo umuntu tugendana nkabona adashaka kunyumva nkabona ari bene wa muntu ushaka ihute genda gutya ndamubwira ni please ndekera haleluya ndekera uwanjye arantwara uko ashaka kandi ndabizi ko ari buntware neza Yezu Kristu ni mwiza rero ngewe rero niyo umuntu ashatse kunyirukansa ndamubwira ni please ntabwo ari wowe wampamagaye genda gakeya uwampamagaye arabizi uko antwara kandi arantwara gakeya rwose neza kandi ngewe ririya jambo rivuga ngo inabi muganjisha ineza naribonye kuri Yezu nabonye ko inabi ishobora kuganzwa n'ineza kandi bigakunda Yezu araza akakubwira neza wamara guceceka neza umaze kwihanagura akabona kukwereka ikosa wakoze kandi nanjye mu gusaba imbabazi ku ikosa yanyeretse ntabwo ngenda nseta ibirenge ndamubwira Nyagasani nindagiye nukuri kandi ngiye nihuta rwose nawe ngo mbabarira mubone kuko ndumva naramubabaje akambwira ati nureba ko nawe yababaye nkabona ko wa muntu nawe yababaye ariko ishatse kunyumvisha ku ngufu ngo Louise ngo genda usaba imbabazi ngo nakoze ikosa aho ngaho ntabwo bikunda rero icyo nshaka kuvuga muvandimwe reka tugende neza haleluya hari igihe dushaka kwirukansa umuntu tutazi icyo Yezu yavuganye nawe tutazi uko Yezu ajera ubuzima erega caprice ni ngombwa ko tuzigira njye abwira abantu niba udashobora kumva caprice zanjye donc nutwo sinzi caprice uko ndibuze kuzivuga ariko nyine ubwo buzima bwanjye bw'umutima wanjye woroshye nkuko Yezu yawumpaye nukuri niba udashobora kuwihanganira njewe ndakubwira ni byiza ca hariya nanjye nce hariya kuko aho kugira ngo tugendane dukomeretsanya ikiruta rwose reka wikomereza urugendo nanjye nikomereza urwanjye kubera iki ko mba numva ntabwo turi mu gihe cyo kugigagurana njewe rero umuntu ajya ngambana akangambanira turi kumwe nkabona arimo kugambana ariko simbimenye kuko Yezu ntabwo yampaye kumenya ibyo ntabwo mbimenya ngewe niyo njyana umbwira Yezu ni ntabwo ibi mbizi ngewe niyo ngeze ahantu bari kugira ndavuga ni Nyagasani ntabwo ngewe ibi bintu shwishwishwe ntabwo mbizi ngewe nako kundi umuntu avuga ngo aratinya umuntu ngo w'indyarya ndavuga Nyagasani ntabwo uryarya ngira kubw'ibyo rero ngewe umuntu w'indyarya azaba ari gutigishye kuri ngewe gusa iyo menye ko yandyarye birambabaza ariko kandi ntabwo ngewe ushaka kundyarya ngo mbimenye niba uri kuntuka utavuze uti Louise wakintuwe ubwo ntabwo ndibuze kubimenya ntabwo rero wanyumvisha ko ngomba kugenda uko wowe ubyumva ahubwo ngenda uko Yezu abimpaye ndavuga iki rero ndavuga n'uyu mwami icyo nashakaga kuvuga muri ibyo byose uyu mwami najye kumukorera uyu mwami najye kwamamaza ko yazutse uyu mwami najye kwamamaza ko ari we nanjye bimfitiye akamaro kuko naramubonye yihanganira ubwo nyantege nkeya bwanjye naramubonye nicyo musabye reka nkubwizwe nta kintu usaba Yezu ngo akinyime ngende mbivuga ni Yezu kiretse nta gisabye ndakimusaba akakima niyo cyaba ari cya kindi bita impossible ndamugana Nyagasani kiriya ni ngewe ndabona kidashoboka ari n'amasengesho najyaga mubwira ahubwo ni Yezu ndabizi ko ndi gusenga isengesho ridashoboka ariko reka ndikubwira nkarivuga uko nguko ariko bikazantangaza kubona ko cya kindi natekerezaga ko ari impossible yagihinduye possible kandi ndacyakira haleluya ashobora byose umwami wanjye nuko rero niba turi kuvuga ko ari muzima akaba atari muzima ngo twaba turi kuruhira ubusa kandi wireba ubuzima bwa Yezu muri Bibiliya gusa
oya njyewe ndi kugusaba ngo banza ukurure Yesu umugire inshuti yawe, ariko wamugize inshuti yawe ko ntabwo ashobora kugukubita. Icyo cyo nta nkona afite. Yesu yarambwiye ati nturebe iki kiboko, aragifite kinini we, ati nturebe iki kiboko ndakireba, ati iki cyuzuyemo imbaraga, ariko izi mbaraga ntabwo ari zo kubakubita ahubwo ni zo kubarwanirira. Mwana wanjye humura ntukantinye, njyewe ndi hariya kugira ngo nkurwanirire. Haleluya, amena. Muvandimwe nawe ndi kugukundisha Yesu. Abavandimwe benshi mujya mumbwira ngo Yesu rwose ngo amaze kumukunda kubera wowe. Umva, mukunde kandi umugumeho, kuko numuvaho uzahomba. Ariko utekereze Yesu, ugenda ukamubwira utari Yesu, ariko ntugatinye no kumubwira ko runaka yanakuremereye. Ariko buri hari ukuntu tujya dutinya Yesu, ngo Yesu ngo ngeze amubwira abo nkunda gusa, ngo ko mubwira abo nanga ngo rwose ngo ntiyabyakira. Reka ngenda namubwira ne kunyagasani uzi ko runaka mwanga, ndabimubwira none se ko ari we ngomba kubikaho. Uragira niko bimeze mu mutima wanjye, nuko byanditse. Nintanabimubwira arabisoma. Ariko uzi ko runaka numva mwanze, ate se umwangiye iki? Ni njyewe rwose numva ataranjyamo. Noneho ariko iyo nagiye kumuvuga, ubwo no kuvuga ngo mu yandi magambo mba ndi gusaba imbaraga zo kumukunda. Yesu akambwira ati se uwo muntu wanze rwose wamwangiye iki se? Ariko ubwo uzi ko yigeze kumbwira gutya, nabwo yakongeye nta muntu njye nangira ubusa. Ntabwo ari bya bijya kuvuga bateye nabi ngo avuga nabi. Weya, icyo kintu cyo kuvuga ngo sympathy na antipathy, ntabwo iyo uri kumwe na Yesu burya nta nubwo ubigira cyane. Donc muri wowe habamo iyo sympathy ku bantu bose, ariko hakabamo n'uguteye ikibazo ukumva nyine uramurakariye. Ngewe nkajyana nkaho kanumva rero nyagasani, ngewe hari abantu numva mu buzima bitarimo gukunda. Ati se runaka byagenze biti, ntabwo wibuka ko byagenze gutya? Ati ndabyibuka. None se wamubabariye? Ni ntabwo mubabarira, nta nubwo biri guhita biza kubera se ntabwo ndi kubyumva. Akambwa rero reka nkwereke, sibyo hari ikintu se umusaba ni ntacyo, hari ikintu usa gutunzeho ntacyo. Singukunda se urankunda, sinkwihera icyo ukeneye cyose. Yego, none se runaka kuki wamwanga se? Buriya rero kumwanga nta nicyo byakumarira, nta nicyo bimutwaye, ahubwo ni wowe bivuna. Ikiza rero reka nkwereke umukunde, ni ntabwo imbaraga ndi kuzibona. Noneho rero reka nkwereke ngiye kukwihera imbaraga maze umukunde, sibyo? Kandi ndagusaba ngo ntukagire irindi deni uretse iry'urukundo, kandi ntukagire umuntu n'umwe wanga ku isi, ntukagire uburakarira, sibyo? Noneho ugiye gutangira gukora exercice yo gukunda buri muntu, sibyo? Ni yego. Ubwo ngatangira akanshoboza, ariko upfa kuba wamubwira. Ngewe icyo ndi kukubwira, mubwira ububwa bwawe, mubwira intege nke zawe, ntugatinye kubimubwira. Ntugatekereze ko Yesu uri mubwire ngo nkunda runaka. Pardon, hari ahantu ngera nkamubwira ni nyagasani Yesu, ni wowe wenyine wakunze abanzi bawe, ariko ngewe ntabwo mbakunda. Nicyo akora icyo nkwisabiye. Abanzi bajye ntukabanyereke bajye banyanga, ariko simbabone, kuko ngewe iyo mbabonye numva ntabakiriye. Niko njya mubwira. Icyo rero ndi kukwigishiriza muvandimwe, cyane iyo ndi kubwira abantu ngo nge naganiriye na Yesu, wagira ngo hari dialogue ihambaye. Yesu Kristo turi kumwe nayo makuru mba ndi kumwibwirira. Hari igihe asanga nunamye ndi mu kazi, atari ko Louise ati ko ndeba ukutirije turi mu biki, ndi guteka. Uri guteka ibiki? Nkamubwira, agahera kuri ibyo ndi kumubwira akanyigisha. Hari n'ubwo aza akambwira ngo se ngo runaka ngo niba ari ufite umugisha wawe ngo kandi ukaba umwanga umurakariye bizagenda bite? Ni none uragira ngo bigende bite? Nagase ari we wampemukiye? No yani mwihoreye nyagasani, ni muhinzira ye. Ni kandi ngewe ni nyagasani, ni ngewe ndakubwiye ngo muhinzira ye. Nukuri Yesu Kristo ajya abwira ati ngiye kubwa kumubabarira ne, ati none ngo ucishe kubiri nawe ariko waramubabariye, sibyo? Ajya abikora rero, ajya abikora uyu mwami wanjye, akavuga ati nshyize ukubiri inzira zawe nizi. Rwose arabikora pe, ariko kandi mbere yuko mbikora kondisiyo nuko umubabarira. Nanjye none mbone gushyira hagati yawe nawe inzira zitandukanye. Nuvuga ngo ntabwo ari inzira z'inzigo. Haleluya, ntabwo ari inzira zibyaye inzigo, ahubwo hari inzira zibyaye amahari ariko mutanganye. Iyo bavuga rero inzigo no kuvuga umujinya, inzira zibyaye amahari no kuvuga ngo umwe aciye aha n'undi aciye aha, ariko nta rwango rurimo. Nuko mukazatandukana ariko mudafitanye ikibazo. Ibyo nibyo Yesu abashaka. Aravuga ati wenda umwe ashobora gutumwa i Burayi, undi agatumwa wenda mu Rwanda, ariko mudafitanye akantu hagati yanyu. Iyo niyo nzira ibibyaye amahari ariko itarimo inzigo. Haleluya. Iyi nzigo rero ni kwa kundi ufite inabi yagutinze bavuga ngo runaka ngo ibyo yankoreye uko bitagatoki ku kandi ngo nawe azabone ngo aragahura n'urwo nawe narwo icyo gihe ubumwanga.
ajya abikora rero umwami wanjye, ajya abikora ko tugendana nawe kandi tukagendana nawe turi bazima. Haleluya, turi bazima. Ntabwo Yesu agendana n'abapfuye, Yesu arakuzura mbere yuko aguha kugendana nawe. None rero Pawulo aravuga ngo niba kandi Kristu atarazutse, ibyo twigisha nta shingiro no kwemera kwanyu kwaba gufashe ku busa, bikaba ndetse twaba abahamya b'inyoma b'Imana, kuko twemeje ko Yesu yazutse kandi itaramuzuye. Niba ari byo ko abapfuye batazuka, niba ari ibyo ko abapfuye batazuka koko, niba abapfuye batazazuka na Kristu ubwo ntiyazutse. Kandi niba Kristu atarazutse, ukwemera kwanyu namanjwe, mukaba mukiri mu byaha byanyu. Bityo rero n'abapfuye bizeye Kristu barayoyotse. Niba ukwizera Kristu kwacu guhagarariye kuri ubu bugingo gusa, twaba dukwiye kubabarirwa bitambukije abandi bose. Niba koko twaba duhamya ko bitabaye kandi tugahamya ko byabaye kandi bitarabaye, twaba turimo kumutiza amagambo adafite. Ariko Pawulo arakomeza avuga ngo oya, kandi Kristu yazutse koko mu bapfuye, abo muzuka mbere mu bapfuye bose. Nk'uko kandi urupfu rwakuweho n'umuntu umwe, ni nako izuka ry'abapfuye ryazanywe n'umuntu umwe. Kimwe nuko bose boramye bitewe na Adamu, niko bose bazasubizwa ubugingo biturutse kuri Kristu. Haleluya. Umva, Adamu niwe watumye cya giti cy'ubugingo tutakigiraho uburenganzira. Uwo niwe watwishe. None Kristu yaje kudukiza. Gupfa kwaturutse hehe? Kuri Adamu na Eva, ku muntu umwe. Erega impamvu bavuga umuntu umwe nuko Imana yaremye Adamu umugabo. Umugabo rero niwe Imana yavuganye nawe, noneho nyuma iza kumusinziriza ikuramo umugore. Ni ukuvuga ngo waremwe mbere ninde? Ni umugabo. Yesu rero nawe yaje kuducungura ari umugabo. Haleluya, yaje kuturokora ari umugabo. Umugabo yafungiranye igiti cy'ubugingo, atuma gifungwa kandi cyari cyadufunguriwe. Undi mugabo araza aragifungura. Haleluya, amen. Ntabwo ari marayika, ntabwo ari wa marayika w'igihangange. Oya, ni umugabo waducunguye, ni Yesu Kristu rero umwana w'Imana. Nyamara buri wese mu rwego rwe, uwibanze ni Kristu, nyuma hateho abamuyobotse igihe azazira. Nuko byose bizarangire igihe azegurira ubwami Imana se, amaze gusenyagura icyitwa ubuhangange, ubutegetsi n'ububasha cyose. Haleluya, turi kucyumva? Nuko byose bizarangire igihe azegurira inde? Ubwami se. Suri kubyumva? Ni ukuvuga rero ngo Kristu ari ku ngoma ye, hanyuma byose aterura bishyire se. Haleluya. Si twamwumvise se? Si tumwumvise Kristu? Haleluya. Amaze gusenyagura icyitwa ubuhangange, ubutegetsi n'ububasha cyose, kuko agomba kwima ingoma kugeza ko azashyira abanzi be bose munsi y'ibirenge bye. Umwanzi w'imperuka uzarimburwa ni urupfu. Ni ukuvuga ngo byose biriho ari kubikora, none wageze ku rupfu narwo yarurimbaguye. Ubwo ni ukuvuga ngo byose byararangiye, kuko byanditswe ngo byose yabishyize munsi y'ibirenge bye. Igihe rero Kristu azavuga ati byose biranyeguriwe, birumvikana ko hatabariwemo uwabimweguriye byose. Suri kubyumva muvandimwe? Hari Kristu ugiye kwegurikana byose, ariko hatabariwemo uwabimweguriye. Ninde? Ni se. Nuko rero igihe byose bizaba bimaze kumuyoboka, ubwo mwana nawe aziyegurira se wamweguriye byose, kugira ngo Imana ibe byose muri bose. Haleluya. Bitabaye ibyo, ababatizwa, abapfuye, ababa bashaka kugera kuki? Ababatirizwa abapfuye baba bashaka kugera kuki? Niba koko abapfuye batazazuka, ni iki gituma bababatirizwa? Natwe ubwacu kuki twahora twishyira mu makuba? Buri munsi ruhora rungera amajanja. Simbeshya bavandimwe,
mwe kuzo ryanjye muri Kristu Yezu umwami wacu. Biba byaramariye iki kurwanya inyamaswa zo muri Efezi iyo nza kuba niringiye ubugingo gusa? Niba bapfuye batazuka, nimwemere twirire kandi twinywere, kuko ejo tuzapfa. Ntimukishuke, kubana n'ababi byonona imigenzo myiza. Nimwice ku businzi burundu, mwirinde gucumura, kuko muri mwe harimo abatazi Imana na busa. Ibyo mbivugiye kubakoza isoni. Ijambo ry'Imana. Dushimiye Imana. Tugarukirije ku murongo wa 34. Twahereye ku murongo wa 12 tugejeje ku murongo wa 34. Muvandimwe ugana mu ijuru, izuka twaryumvise, twumvise yuko tuzazuka. Reka rero dukomeze twumve ukuntu Nyagasani iryo zuka yarigennye, kandi ereke tuza kuba turi kuganira ku rupfu, tuba turi kuvuga iby'urupfu, ukuntu rwisasiye runaka na runaka, twe turi kwivugira iby'ubuzima, ntabwo turi kwivugira iby'urupfu, kuko urupfu narwo rwaratsinzwe. Niwe mwanzi wanyu muzatsindwa burundu, kandi yaratsinzwe. Haleluya. Muvandimwe rero, turacyakomeza mu byahishuwe, turimo kugenda tureba ukuntu cya gitabo cyahambuwe na kashe zacyo zikabumburwa. Ariko nuko mbona ntama ameze nk'uwishwe wamaze kugira gute gutsinda urupfu, ahagaze hagati y'intebe y'ubwami, akikijwe na bya binyabuzima 4 n'abakambwe 4. Yari afite amahembe 7 n'amaso 7, arizo roho z'Imana zoherezwa ku isi hose. Ahera ko araza kugira ngo yakire igitabo cyari mu kiganza cy'iburyo cy'uwicaye ku ntebe y'ubwami. Ngo amare kwakira igitabo, bya binyabuzima 4 n'abakambwe 24 bapfukama imbere ya ntama. Haleluya. Bapfukama imbere ye. Ni ukuvuga ngo igitabo data yari agifite. Kugeza icyo gihe hari habuze ucyakira, kuko bari batinye guhambura kashe zacyo. Ntama amaze kucyakira, ahabwa ububasha n'ubutware n'ikuzo. Noneho babandi aho kuramya Imana baramya ntama. Nuko buri wese yari afite inanga n'ibyotezo bya zahabu byuzuyemo imibavu. Ibi byotezo ariyo masengesho y'abatagatifu. Ibi byotezo rero ni bya bindi tujya tubona mu misa, mu kiliziya, mu misa cyane cyane wenda zo mu minsi mikuru, bashyiramo imibavu, maze wa mwotsi wayo uhumura neza w'ububani ukajya ukwira aho ngaho uzamuka. Uwo rero ushushanya iki? Uwo ni bya byotezo byuzuyemo imibavu, ariyo masengesho y'abatagatifu. Buryo kurya mwotsi uzamuka, ni nako n'amasengesho yacu aba ari guturirwa aho hantu abazamuka. Buriya biriya byotezo babikora mu buryo bwo kosa ni ugushyira umugisha cyangwa se umubavu ku maturo kugira ngo azamuke ashimishije Imana. Haleluya. Bikaba rero ari ikimenyetso cyo kuzamuka kwa ya masengesho y'abatagatifu. Baririmba rero indirimbo nshya, bavuga bati ukwiriye. Bari kubwira nde? Baririmba indirimbo igize gute nshya. Haleluya. Nukuvuga ngo bari basanga mu indirimbo baririmbiraga data, bavuga bati dawe uri nyir'ubutagatifu, uri nyir'ubutagatifu, uri nyir'ubutagatifu, ijuru n'isi byuzuye ikuzo ryawe, uri nyir'ubutagatifu. Ariko noneho baririmbye indirimbo nshya, itari ya yindi basanzwe baririmba. Indirimbo nshya ni ukuvuga ngo ntabwo ari ya yindi isanzwe iririmbwa, baririmbye indirimbo nshya, kuko bagiye kuririmbira nde? Ntama. Ubundi baririmbiraga data. Nuko baravuga bati ukwiriye guhabwa igitabo no guhambura ikashe zigifunze, kuko wishwe, maze kubw'amaraso yawe ugacungurira Imana abantu bo mu miryango yose, mu ndimi zose, mu bihugu byose no mu mahanga yose, maze ukabagira ingoma n'abaherezabitambo b'Imana yacu, maze bakazima ingoma ku isi. Haleluya. Amina. Ukwiriye guhabwa igitabo, kuko wowe ufite ubutwari, wowe ntabwo uri, ni nko kuvuga ngo ntabwo uri ikigwari nk'abandi bose. Ukwiriye rero guhabwa igitabo, kuko iki gitabo ni igitabo cy'intwari, kizahamburwa n'umuntu w'intwari, kandi koko ni wowe ukwiriye kugisomamo, kuko wemeye kubabara kubera abantu. Ni wowe rero wabacunguriye Imana. Haleluya. Noneho rero abo bantu ni abaheye? Abantu bo mu miryango yose.
umuryango tuzi icyo ari cyo. Ni ukuvuga ngo ari umuryango wawe, ari uwanjye, abazungu, abirabura, imiryango yose y'abantu yose yaracunguwe mu ndimi zose. Burya rero iyo tupacapaca tuvuga ko Kongereza, tugapacapaca tuvuga ko Gafaransa, mu ndimi, haleluya, tuvuga indimi zabo nabo bazavuga izacu, haleluya. Mfite isezerano ry'uko ari igihe kizagera abantu bakiga ururimi rw'ikinyarwanda. Iryo ndarifite rwose, Yezu Kristu yararimpaye rwose, ntabwo ari ibanga menye, yarambwira ati igihe kizagera ubivuga, ubwo ndabivuze. Hari igihe kizagera abantu biga ururimi rw'ikinyarwanda bashake kumenya ibyo Nyagasani yavugiye muri urwo rurimi, kuko ruzaba ari ururimi rufite agakiza. Haleluya na haleluya, amena. Uru rurimi ruzageraho rukwire ku isi yose, kandi ruri gukwira kuko Kibeho irabivuga yongera ibisubiremo. Nanjye ubu nabwe Yezu Kristu numva Icyongereza nyizi ntakizi nzakigisha uko kiri, Igifaransa nyizi ntakizi nzakivuga uko kiri, utacyumva ajya nshaka nicyo nashatse kuvuga. Ariko twebwe kuki twiyaranja ngo twumve indimi z'abazungu? Yavuga ugasanga turi gushakisha ngo buriya se ngo avuze iki, ugasanga turimo kwiga indimi z'amahanga nabo nibiga izacu, kuko natwe dufite ijambo ry'agakiza. Haleluya. Ngewe naramubwiye Yezu Kristu ninzarivuga, yarambwiye igihe yantumaga, yarantumye cyagihe mu Cyongereza warambonye ndi kwisararanga, nta kivuze cyane. Nuko yarambwiye ati rega ntuhangayikishwe n'ibyo uzavuga, ushaka kumva ibyo uvuga ziyaranja bibyumve, kandi nanjye icyo nshaka ko bumva bazacyumva. Haleluya. Erega roho w'indimi nawe tuzamuhabwa, cyangwa se turamuhabwa, nuko tutamukoresha. Ariko ubundi muvande, niba ufite ingabire yo kuvuga mu ndimi uzabibwirwa n'iki niba utajya utirimuka mu rugo rwawe? Haguruka ugende nibwo uzamenya kwiga iyo ngabire uyifite. None se wicaye iwawe uri kwivugana n'abana bawe, wenda n'umugabo wawe cyangwa se n'umugore wawe, uri kwivugana n'abaturanyi bawe cyangwa n'abo mukorana, uzamenya ute ko ufite impano yo kuvuga mu ndimi? Nyaruka, haguruka. Uzavuga mu rurimi rubabera rw'amahanga, ariko mu kanya bazamenya ibyo bashatse kuvuga, kubera ko bizaba bibafitiye akamaro. Ese muvande twumvikane, ndaje ndakubwiye ninjye ndasenga mu rurimi rwanjye rw'ikinyarwanda, niho mbasha kumvikana n'Imana nkumva birimo kwihuta. Nkajyaho nkakubwira ni mu izina rya Yezu Kristu ndirukana abadayimoni, imyuka mibi kurimo tokesha, ndahambiriza, ndirukana. Haleluya. Iyo myuka nigende mu izina rya Yezu Kristu. Ukajya kubona ukabona wari urambara yarakize, ntabwo uzashaka kumenya ngo yavugaga iki. Uzabishaka kubera ko uzabona ko icyo wari urwaye uwo wari urwaje akize. Haleluya. Cyakora ngewe ndi gusengera abantu, niyo baba batazi ntabwo ururimi rwanjye bari kurwumva, ariko ndi araje avuga ni in Jesus name, kugira ngo bamenye ko ari Jesus ndi kuvuga. Kuko nshaka kuvuga ngo mu izina rya Yezu, ukajya ngo ndi kuvuga ngo mu izina rya Mbayari, oya. Avuga ni in Jesus name, ndasenze mu izina rya Yezu Kristu, in Jesus name, ndabivuga. Naba nageze mu Faransa nkavuga ni au nom de Jésus, turakwirukanye shitani, turakwirukanye daimoni. Ko shitani ntawe ndakorera, mu bazungu mu birabura ntawe itajya, bose barazigira. Ndabyibuka uko twari twagiye mu Faransa n'umuvandimwe twajyanye, n'isera yuko arimo kubyibuka, twagiye kwirukana ahantu shitani iraturwanya, kandi ari mu Bufaransa. Ndavuga mu izina rya Yezu Kristu, wango bitira mu Bufaransa, ngewe nizanye nibishoboka mu izina rya Yezu, ndagutsiratse dayimoni nje kuguhambira, nzanye migozi nguhambire. Wari warigize kaganga, warigize ingunge ngo nawe uzagukora ngo uri mu gihugu cy'amahanga, ari nahageze, nzanye imbaraga, nzanye intwaro ziturutse mu Rwanda, ndaguhambiriye dayimoni, ndaguhambira, ndasize upfuye, ndagusiga upfuye mu izina rya Yezu. Twarayihambirije, irapfa dayimoni, irapfa, dusiga nawe ugikorera, nawe ukirwaye. Abantu barahagurutse, muvandimwe urabyibuka, twarasenze, turahagarara, turayirwanya, ariko turi babiri gusa. Nawe bavandimwe nyine twasengeraga, twarasenze mu izina rya Yezu, birakoreka. Erega iryo zina ntabwo ari ngombwa ngo ritabaze muri benshi, imvugo uri umwe rirakunda. Muvandimwe ugana mu ijuru we, n'indimi nizo navugaga, izo ndimi nazo rero yarazihambuye. Ni ukuvuga ngo ururimi uzavuga rwose Yezu Kristu azarwumva kandi azagukiza. Haleluya. Nuhure n'abantu batumva ururimi rwawe, ntugatinye kuvuga mu rurimi rwawe, uvuti mu izina rya Yezu Kristu, yahuje indimi. Haleluya. Ni ukuvuga ngo hari indimi zitandukanye, ariko twese tuzahurira au nom de Jésus, tuzahura in Jesus name. Haleluya, amina.
turahura mu bihugu byose no mu mahanga yose, maze abagira abana b'ingoma n'abahereza bitambo b'Imana yacu. Haleluya. Yatugize abana b'ingoma, yatugize ibikomangoma. Haleluya. Yatugize abaki, abacakara b'ingoma, abatambira ingoma. Reka ntabwo ari twebwe dukwiriye gutambira ingoma, twe turi abana bayo. Umwana w'ingoma rero aricara nuko ingoma ikajya imuta. Haleluya. Yashyizeho abagaragu, abamarayika nyine bamutambira. Haleluya. Icyubahiro, ikuzo, ububasha n'ubutware nibye. Haleluya. Kandi yaje kwicaza abanyamaboko. Bikira Mariya yavuze ati abanyamaboko yabaharanuye ku ntebe zabo, akuza bintamenyekana. Natwe rero yatugize abana b'ingoma. Ingoma yihe? Ya yindi izamara imyaka 5, imwe izamara imyaka 10 se? Ya ngoma izamara imyaka 30, izamara imyaka 100. Reka ingoma itazagira iherezo. Niyo ngoma rero twifitiye. Iyo ngoma rero iyo nyitekereje ndavuga nti nshaka nzayigwa inyuma, ariko nzayikorera. Yewe iyi ngoma mureke tuyiharanire. Ingoma ya Kristu, kandi ingoma ya Kristu ntihangana. Uyu ntihangana, itanga amahoro ahantu hose, ukabona abantu bariturije. Ntugire byinshi muvandimwe, ntujye muri za analize, ntugire rwaserera ya byinshi ngo kugira ngo isi kwemere. Ubu rero abantu benshi bajya bavuga ngo isi nyemere. Ego isi ishobora kukwemera, ariko ijuru ritakwemeye. Cyakora wenda n'iyi si yakwemera, ngiye nanjye ndabyemera. Muvandimwe niduhura uri dogiteri, ntuzatinye kumvura ngo nuko nifitemo ijambo ry'agakiza. Ngewe nemera ko ubushobozi ufite n'ubwenge Imana yakwihereye hari ibyo yagiraga ngo ukore. Ndabyemera pe. Nubaha buri wese mu mbaraga ze n'ububasha bwe. Ngewe ndabyemera, ariko kandi hari ikintu ntajya nemera ko ntawe ugomba gukandagira undi ngo amurushe iki n'iki. Burya ushobora kuba undusha ubwenge bwo mu isi, ariko nanjye nkurusha ubwo mu ijuru. Kandi iyi si tuzarangizanya nayo hano. Ngewe rero nkakubwira niba nifite ubwo mu ijuru, ngewe ndabona ari ngewe ufite imbaraga ziruta izawe. Reka nkwereke, iyi mfunguzo ndazifite, nanjye ndakubohorera bikundi. Haleluya. Maze rero muvandimwe nkunda, reka rero nge nawe twifatire gahunda yo kuzuzanya, apana kurwanyana. Uzanyuzuza ute? Nzaza ndwaye, nzaza mfite ikibazo, umfashe. Nanjye uzaza ufite ikibazo, ngufashe. Nzagusobanurira iby'ubugingo ubujyemo, ubwo nzaba nkijije roho yawe. Haleluya. Muvandimwe ugana mu ijuru rero, abantu bajyaga bavuga ngo ariko ngo ntabwo twe tuzi ko mu Gatolika ngo harimo abantu bigisha gutya. Erega Yesu yarambwiye ati iby'abantu batekereza ko bidashoboka ibyo ngiye kubigukoresha. N'ukuri ntabwo ndi igitangaza ngo uranyumva ahangaha, ndi umuntu usanzwe. Ariko kandi iyo wambaye imbaraga z'Imana, iyo wambaye ikote rya shobuja, bakubahira ko waryambaye. Ariko muvandimwe ugana mu ijuru, bakubahira ko wambaye ikote rya shobuja. Niyo umutwaje ikote gusa ukaba urifasheho, baravuga bati atwaye ikote rya shebuja. Icyo gihe barakubaha. Haleluya. Kandi barakumvira kubera ko uba wazanye ubutumwa bwa shobuja. Amina. Haleluya. Natwe rero yatugize abana b'Imana yacu, atugira ibikomangoma n'abahereza bitambo, maze tukazima ingoma ku isi. Haleluya. Ingoma ku isi si ubwo ngubwo turabisobanukiwe. Ashwi ntabwo tubisobanukiwe ahangaha. Ku isi ni hehe? Ingoma yacu iri ku isi. Aha rero niho babandi bajya bahera bavuga ngo paradizo yaruzuye, ngo ijuru ryaruzuye, ngo ubutwe turi guharanira ubukungu, mbese turi guharanira ibihembo byo kuzaba muri paradizo. Ku isi rero, isi nimara kuvugururwa n'ijuru ikavugururwa, byose bizaba ikintu kimwe. Ariko hagati aho ngaho natwe dufite ubutware ariko n'ububasha hano ku isi. Ariko ko tubufitera, ko tugenda se tukavuga bigakoreka, ntabwo ari ubutware. Dayimoni yigize igihanganye ukayibwira uti ngo ukwiye kwizima mu izina rya Yesu, ukabirekura. Ntabwo se ubutegetse. Turi ibikomangoma, turi abana b'umuhereza bitambo, turi n'abahereza bitambo natwe ubwacu, kandi ibitambo bizima. Ejo bundi ntitwabiganiriye tureba ukuntu tuzajya dutanga amaturo atandukanye na yandi twatangaga, ubwo twamaze kuba abahereza bitambo b'ibitambo bizima. Haleluya. Muvandimwe ubura umuhereza bitambo niba uyatanga uko bikwiye. Ntabwo ukiri nka Kayifa wa wundi waciriye Yesu urubanza akavuga ati bamwice.
oya si urwo ntabwo ari ubwo buhereza bitambo twifitemo buhereza bitambo bwa cyami dukomora ku mwami wacu wazutse. Haleluya. Nuko rero ngo tuzima ingoma ku isi, tuzayitegeka. Iyi si ari indirimbo ivuga ngo isi n'ibirimo byose n'iby'Uwiteka. None se niba ari ibye tukaba turi abana b'ingoma tuzabiburira hehe? Ariko nanjye aho makubaze, data niwe nyiri ibi ngibi, byose nibye, twe turi abana be, turi abana b'ingoma, turi abahereza bitambo be, ubwo tuzabura iki? Ntacyo tuzabura, kuko Yesu Kristo yaravuze ati wabazankurikira bazagororerwa karijana hano mu isi ndetse no mu ijuru. Haleluya. Ni amagambo abiri, hano mu isi ndetse no mu ijuru. Mu isi rero nako turakabona ka karijana kacu, nabuze ndi kukubwira ukuntu ka karijana kajya kamanuka, nuko nanjye ngakora nishimye. Haleluya. Muvandimwe, karijana iraza hano mu isi tukaba abategetsi b'isi, ariko natwe tukabishobora. Erega hari n'igihe ushobora kwibwira ngo abategetsi b'isi ngo ni shitani batora, ngo kubera ngo kwari intambara hirya no hino ku isi ngo ubu butegetsi buba bwashyizweho na shitani. Ntabwo ari byo, ntabwo ari byo. Twebwe cyagiye cya Nebukadinezari ntitwabaye nka Nebukadinezari, tumaze kubona yuko butware bwose butangwa n'Imana yo mu ijuru kandi ikaba uwishatse n'igihe ishakiye. Kubw'ibyo rero ngewe nemera ko nta gihugu kitagira abayobozi, icyo ntabwo cyaba ari igihugu. Nta hanga ritagira abakuru, iryo ntiryaba ari ihanga. Kubw'ibyo rero ntabwo nakwemerera yuko shitani ari itora abayobozi. Dore rero isi yamaze abantu, ngo none ngo igira gihugu ngo kiri muri Illuminati, ugasanga Illuminati yamaze abantu, ugasanga ngo Antikristo yamaze abantu, ngo niwe uri gushyira abategetsi b'isi, ngo impamvu bari gutora ibi n'ibi ngo nuko kubera ko ubutegetsi ari ubw'isi. Ndavuga ni mu izina rya Yesu Kristo ntabwo ari byo. Ariko ibyo ze shitani se Yesu yaravuze ngo isi narayitsinze. Haleluya. Niba yaratsinze se ngewe ndi mu isi isi ngewe ndi mu isi Yesu yatsindiye. Niba turi mu isi Yesu yatsindiye, rero tuzemera ko ubutegetsi atari ubwa shitani. Gusa icyo nemera cyo nuko iyi si izabamo intambara nyinshi, nabyo Bikira Mariya yavugiye ikibeho. Natwe rero niduhagarara, haleluya, tukaba abana b'ingoma, tukaba abahereza bitambo beza, ni nacyo mba ndi kuzindukira kukubwira. Ntabwo iyi si izatugenga, tuzayigenga. Haleluya. Yesu yaravuze ati dore mbohereje ku isi, dore Mana ubarindire mu isi. Singusabye kuyibakura, ahubwo yibarindireho. Haleluya. None Nyagasani ko adusabye kuyirindirwaho, muvandimwe uravuga ngo tuyiveho kubera iki? Oya, njyewe narakubwiye nimbwira Yesu Kristo noya ninungure ku isi, ahubwo ndacyashaka kureba, ndacyashaka kurya amenyo yanjye aracyari mazima, nimereza nirire, kandi nanjye kuyinezerwaho ndabizi. Izo modoka ziza natwe ziratubera, ariko ibitagusingiza bijye kure yacu mu izina rya Yesu. Haleluya. Njye mara nokesha mbwira Yesu nibitakuvaho, ibitaguturukaho, ibizatuma biza kuri jyewe nkakwibagirwa bigende bitsindwe mu izina ryawe, ariko ibyawe bize tugusingirize mu isi. Abisi bazabone yuko hari abantu bazima bari mu isi. Erega tugira isi nziza, erega tuba urumuri rw'isi, erega tuba umunyu w'isi, isi igira uburyohe. None niba tuyihariye Illuminati, iyi si izaba ikiriho? Niba twamaze kubona yuko abantu bose bagomba ngo kuba ngo bari muri shitani, ngo abategetsi ngo bari gutorwa n'amashitani, mu izina rya Yesu ndavuga niyo si yose. Njyewe ntabwo ariyo Yesu yatsindiye, si yo turiho. Njyewe nemera yuko iyi si turiho ari iya Yesu. Haleluya. None se ko ijambo ry'Imana ribivuga ngo bazabagabiza ngo insengero ngo bashaka kubagirira nabi, ngo ariko nimuhumurise narayitsinze. Siko Yesu yavuze ra, yabwiye abe, kandi nanjye ndi mubi. Njyewe kuva ndi mube rero nemera ko iyi si ari iya Yesu. Iyi si n'ibiriho byose ni iby'Uwiteka Imana yacu. Njyewe ndamubwira nizana twirimbire. Haleluya. Mwizana twiyambarire, ariko inkweto nziza tuzambare, ibiryo byiza tubirye uko ubishaka. Icyo cyongereho uko ubishaka, kuko ibinteranya nawe biragatsindwa mu izina rya Yesu. Ibinteranya n'umwami w'amahoro bizatuma ntakiri uwo ku ngoma, bizatuma ntakiri igikomangoma. Ibyo se bizaba bimariye iki? Ariko rero muvandimwe ugana mu ijuru, muvandimwe mwiza, wirebe biri kubera hirya no hino ngo uvuge ngo shitani yigaruriye isi koko, ngo byararangiye. Reka rero nkubwire, kugeza uyu munsi tuvugana, se kibari kurwana arwaniye urugamba yatsinzwe. Arabizi neza kuretse kudurumbanya abantu, ariko ntabwo azatsinda. Byararangiye. Haleluya. Urwo rugamba rwararangiye.
ubu turi mu rugamba rwarangiye. Ubu ngewe ndi kukwigisha uko ugomba kwitwara kugira ngo Sekibi atazagukukana akagutwara. Ariko ubu ibyo byararangiye. Turabizi ko Yezu yatsinze, byararangiye. Yaratsinze, urugamba rwararangiye. Haleluya! Yaratsinze, byararangiye. Haleluya! Byararangiye. Ibyo ntibisubirwaho. Ntabwo turi kuvuga ngo reka tubisubiremo ngo kugira ngo turebe ko yatsinde. Yaratsinze, byararangiye. Haleluya! Sekibi ari kurwana kugira ngo abone abo yisasira. Ari gushakisha abo yakwisasira, kandi ari kubashaka mu bana b'Imana. Ari kugenda bashukisha ibintu kugira ngo abakure mu bwiza bwa Yezu, ajye kubisasira. Ariko si uko ari kuvuga ngo ajye gutsinda. Mva icyo uzi filime banditseho ngo finali fin, uzi ko urugamba rwa Yezu arwana na shitani, iyo fin yanditsweho, byararangiye. Dutegereje iki? Ikuzo dutegereje n'ijyo guhindurwa abana b'Imana uko bikwiye, kandi igihe kiraje. Ubu bwami tuvuga burahari. Nyagasani Yezu Kristu aratubwira ati mube maso kandi mukomeze musenge bana banjye, naho ubundi ndaje. Haleluya! Umva muvandimwe ugana mu ijuru, ijambo ry'Imana muri Luka riratubwira, Luka mutwe wa 21 haravuga ngo murabe maso, umurongo wa 34, murabe maso mwitonde rero, hati imitima yanjye itazatwarwa n'ubusambo n'isindwe n'ubucogocogo k'ubuzima, maze uwo munsi ukazabagwa gitumo, kuko uzatungura abatuye ku isi bose nk'uko umutego ufata inyamaswa. Mube maso kandi musenge igihe cyose, kugira ngo muzabone intege zo guhunga ibyo bintu byose bizaza, no kugira ngo muzashobore gutunguka mu maso y'Umwana w'umuntu. Murabe hehe? Murabe mu mazi? Oya. Murabe mu nzoga woshwi? Ahubwo nimwirinde ubusambo. Ubusambo ntitubuzi. Ubusambo tumaze iminsi tubiganiraho, ntabwo ndibuze kubijyamo. Ngo ubusambo ngo nukwimana kudatanga amaturo kandi uyafite kujya mu mbese ubusambo gushaka kwigwizaho, gushaka kujya gute, utazatwarwa n'ubwo busambo. Nisindwe, isindwe ni ikintu gusinda. Gusinda ntabwo ari ukunywa inzoga gusa, yego ibiyobyabwenge, ariko nsaga n'inzoga yego ni ikiyobyabwenge, ariko n'imogi n'ibiki, ntabwo ari ko gusinda konyine. Gusinda twongere twibukiranye yuko ni ukunywa inzoga ukarenza igipimo, ukajya overdose. Iyo ugiye overdose rero uba wasinze. Ushobora rero kujya mu businzi bw'ikuzo ry'isi, bw'ubucuruzi. Ushobora kujya mu businzi bw'ubwibone. Ibyo byose ni ibintu abantu bajyamo. Hari igihe abarokore rero bahagarara aho ngo twebwe ngo nitunywe inzoga ngo ibi ntibitureba. Reka nkubwire, ushobora kubutanywa inzoga ariko bitavuga yuko isindwe waba wararitsinze. Ubusinzi ni wabutsinze, kuko ushobora kuba ahantu usengera nawe ubwawe warabwoye abantu, akaba ari wowe wirwa wirata werekana ukuntu wambara inkweto nziza, ukuntu ari wowe uzi kwambara, uzi kurimba, uri kugira gute, ukigira gutyo, ugasanga rwose nubwo udakoresha uwo musatsi ariko nawe ufite ibyagutwaye umutima, ukaba uri mwisindwe. Imana yakureba igasanga wasinze ubwibone, wasinze ubuhabara, wasinze amagambo, kwiri guteranya abantu, mbese byarakurenza ari wowe munyamagambo. Icyo gihe uri umusinzi, uri umunyamahane, uri guteranya abantu. Isindwe rero ntabwo ari iry'inzoga gusa, inzoga nazo zirengeje igipimo ni ubusinzi. Ubucogocogo rero bw'ubuzima. Umva, duhora muri rwaserera, twavuye aha twagiye hariya, twagize guta, tukaba muri ibyo, tugatwarwa n'ubucogocogo bw'ubuzima. Hari abantu bajya bambwira ngo diyo ntabwo tujya tubona umwanya wo kuzumva ngo kubera ko tuba turi mu kazi. Mwakubwira nise mu kazi kawe n'ujya ujya kwituma. Ubu tuvuge ko mu kazi kawe uba ku kazi ko ufite telefone, ko biba biri muri audio ko atari inyandiko. Hari abantu bajya bambwira bati iyo biri muri audio biratworohera, iyo bitari inyandiko fate kuteri ushyire muri telefone yawe, basi mu gihe uri mu rugendo ugenda uyumva. Muvandi keretse niba wambwira ko ukorera mu nzu yawe, kandi n'ukorera mu nzu y'ubwo yaba yikorera. Muvandimwe ntiwabura uko wumva ijambo ry'agakiza waramutse warishatse. Ariko nushaka kunyumvisha ukuntu ubucogocogo bw'isi bwatumye utabasha kumva ijambo ry'Imana, icyo gihe rero iyo bimeze gutyo ndakubwira ni wowe byakurangiranye Sekibi yamaze kukuboha, yakuhambiriye, yakujugunye. Iyo utacyumva ijambo ry'umukunzi, burya no kumukomeraho biba byamaze kuzamba. Erega ifune bagara ubucuti niki nakarenge, inshuti zirasurana, inshuti ziraganira. Burya ntushobora kuba inshuti y'umuntu ngo mare gatatu utamutelefona.
ibyo birashoboka se? icyo gihe aba ari inshuti isanzwe, ariko inshuti magari uyihoza ku mutima. wowe rero bwa bucogocogo bwatumye utakibona umwanya wo gusenga, bwatumye utakibona umwanya wo kwegera Imana, warangiza ngo uri umugenzi ugana mu ijoro. Umva Yezu Kristo akakubwira ngo mwitonde rero hati imitima yanyu itazatwarwa n'ubusambo n'isindwa n'uducogocogo tw'ubuzima, maze uwo munsi ukazabagwa gitumo, kuko uzaza utunguranye, byo bizatungurana. Muvandimwe ugana mu ijoro rero, wabyumvise, uwo munsi urahari, uwo munsi uzabaho, ntabwo ndi kubihimba, kandi tuzabiganiraho. gusa mbere y'uko dukomeza ko tuganira wenda kuri uwo munsi, reka turangize iri somo twatangiye ryo mu byahishuwe, cyane cyane y'uko mbona ko na audio irangiye. nuko ngo ndebe numva ijwi ry'abamarayika batabarika bakikije intebe y'ubwami na bya binyabuzima n'abakambwe, bari ibihumbi n'ibihumbi, amagana n'amagana, bakavuga mu ijwi riranguruye bati umwana w'intama watambwe akwiriye guharirwa ububasha, ubutunzi n'ubuhanga, haleluya, imbaraga n'icyubahiro, ikuzo n'ibisingizo, haleluya, byose bijye hehe? ku mwana w'intama, haleluya. maze icyitwa ikiremwa cyose, ari mu ijuru, ari ku isi, ari n'ikuzimu, ari no mu nyanja, mbese ibyaremwe byose bihari, mbyumva bivuga biti ibisingizo. ariko reka tubanze twumve ni hehe icyitwa ikiremwa cyose, ari mu ijuru, ari ku isi, ari ikuzimu no mu nyanja. ikuzimu ni hehe ubundi? iyo tuvuga ikuzimu tuvuga ko ari kwa shitani. iyo rero ntabwo nabo batinya gusingiza Imana, barabizi ko urugamba rwabo rwarangiye, barabizi. nubwo bagushuka muvandimwe, bakagushukisha ubwo bucogocogo, shitani irabizi ko yatsinzwe, irabizi ko yatsinzwe, irabizi. ndetse iyo Yezu Kristo atambutse nayo ivuze induru ngo Yesu nguje kutumyaga, nguje kutumara, ngo tubabarire. wa muntu wakurwagamo amashitani, igihe Yezu ayohereza mu ngurube, ngo turabizi ngo ko ari umwana w'Imana, ngo ariko ngo tubabarire, ngo ntutwice. zirabizi, zimusaba imbabazi. muvandimwe, wowe uyikorera shitani waba wumva se uri gukorera iki? yaratsinzwe, nzwe. shitani yaratsinzwe, nzwe. ntabwo yatsinze, haleluya. Yezu niwe watsinze, nze. shitani yaratsinzwe, nzwe. ni ukuvuga ngo nta rugamba rukiri hagati ya Yezu na shitani. narwo rwararangiye, kuko finali yarabaye. igikombe Yezu aragifite. ubwo se niba igikombe cyaratwawe, ubu turi mu biki? turi gufana ikipe zarangije gukina, turimo gukora betting z'amakipe yarangije gukina. igikombe cyaratwawe, none turacyari muri betting. turabetinga iki? njya mbona abantu benshi bajya ngo muri betting, sinjyayo, ntabwo njya menya aho byerekera iby'umupira, sinjyamo. ariko rero twibetinga ku ikipe yarangije gukina. byararangiriye, amace yararangiye, abari abafana barabizi, abari bari ku ruhande rwo kwa shitani baratsinzwe, ubu baragiye bajya iwabo bajya kwihanagura. none wowe ngo urakiruka inyuma ya shitani, ntacyo ifite, iragenda ishukisha abantu ibintu by'amafuti, ariko by'amafuti nyine. ibisingizo umva nayo ukuntu ivuga, ibisingizo n'icyubahiro, ikuzo n'ububasha, nibyo wicaye ku ntebe y'ubwami na ntama, uko ibihe bizahora bisimburana iteka. naho bya binyabuzima bine bigasubiza biti amen. bakambwe nabo barapfukama barasenga, haleluya. nuko urugamba rwarangiye, nta rugamba rukiri hagati ya shitani na Yezu. ikipe zarangije gukina. Yezu yatsinze urupfu, kuko umwanzi wa nyuma wagombaga gutsindwa ari nde? rupfu, kandi yaratsinzwe. dutegereje iki rero? ushaka kuvuga uti none se ubu turi mu biki? dutegereje iki? ikuzo ry'abana b'Imana. uko tuzagirwa abana b'Imana, nuko iyo seremoni yo guhereza se ubwami n'ubutware bizagenda. iyo niyo rero igiye kuza. ariko uru rugamba wagiye kuri Kristu we yaratsinze, uwagiye kuri shitani yaratsinzwe. noneho Yezu akatubwira ati mugende mubabwire bave mu kwibeshya bagaruke. muvandimwe ugana mu ijuru, ubu turi ku rugamba tugenda tuzanira Yezu abe, kuko shitani gushaka kubanyaga no kubiba, ibahendesha ubwenge ibidashoboka. ariko amakipe yamaze gukina, kandi umwami dufana, ishyaka ryacu niryo ryegukanye amajwi menshi. ni haleluya, amena. yaratsinze Yezu, atsindira mu kubabara, atsindira mu kwicisha bugufi, nuko aratsinda. urugamba tutashoboraga kurwana turi abantu ngo turuneshe, kubera ko twebwe dukunda kwibona, turashaka kuba hejuru. ariko yaravuze ati ubwami bwanjye si ubwa hano ku isi, haleluya. muvandimwe ugana mu ijuru rero,
ni byiza yuko dukomeza kuzirikana kwizuka, kandi ngewe mbagira ngo ngukundishe Yezu, maze igihe azagaruka azasange witeguye kumukorera. Imana iguhe umugisha, ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Amina.